baba bafite inkoni ndende cyane no gukubita akaboko gagahita karekura moto. Ubwo baba bakeka ko afite amafaranga. Abo ni bamwe mu bamotari bakorera mu muhanda akaba ari mudende kabuhanga ndetse n'abaturage batuye uyu musozi wa Kirerema uherereye mu kagari ka Kirerema umurenge wa Kanzenze w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo barembejwe n'urugomo bakorerwa n'abantu batazi ngo babatangirira munsi uyu musozi bagamije kubambura. Ni ukuvuga ngo hari abantu babagizi ba nabi batangira abamotari muri Kirerema bakaba bakubita bakabambura cyangwa se bikarangira na moto bayimukuyeho bakayijyana hafi mu basamu ya mbese ijoro riguye tuhanyura ndamutekana amotari rwose ahanga muri Kirerema ari muri rugo mu ruteye ubwoba twari umugenzi wa sambiri ntabwo bikicemewe kubera ko abangizi babaye benshi mu muhanda iyo ugiye uhura nabo mu nzira bagafata ibiti bakagukubita imigozi bagatereka mu muhanda wamara kugwa hasi bakakwambura ibinyo bese byinshi cyane bakora abanye n'urumva urugomo nyine bari hatanze waratambukaga nka saa moya ugahura n'abatipe bafite inkoni bakaba baraye gutambitse nka njye bari umusano mu mutima ubwo ariko kubw'amahirwe sinagwa ndangije ndakomeza kibageraho baba ari nk'abatipe batatu aba ari inkoni nziza ishishuye y'umunzenze bagahita bari gutambika umunzenze ni ingoni y'indusi igiye kuba y'indusi isize amavuta menya bayiguraga mukoroga hari iri kunyerera ya danja bayigukubita agahita bumukara abo bamotari bakomeza bavuga ko n'umunyamaguru watinyuka ngo wanyure mu masambiri z'umugoroba umunyamaguru ndi hacha ni mugoroba ntabwo bishoboka uri umunyamaguru ndi hacha acha haruguru anga ku kanzenze hejuru ntaje guca nakiyemo sambiri bamwica bamugira nabi rwose n'abagenzi nabo batubatwara bakatwagira anga bakagira ubwoba mu gakya kavuga ati ibi ngibi ntabwo bishoboka kubera uyu musozi uteye ubwoba nyine urabona n'urugendo rwa rurerure ni ishyamba rigari nanone kandi bavuga ko uretse kuba ababatangira baba bagamije kubambura ibyo bafite ngo hari n'umumotari uretse kubamburirwa moto yari atwaye umumotari bayatse bakayibona umumotari bita Busore wa hano Kanzenze urwo n'urugero rwa mbere hari n'undi mumotari bita Kadogo nawe baramunize ni umudende baramuniga atabagwa n'abavandimwe ariko yari hafi yo kugenda buriya nta muntu ushobora kurenza saa mbiri akihaca kandi urumva saa mbiri niho abagenzi baba bakeneye kugenda urumva rero twasaba kugira ngo haze abayobozi bashinzwe umutekano bajye baducungira umutekano wari muri Kirerema nicyo twasaba ubuyobozi ni na habi cyane bashize ubuvugizi bakashyira nk'ikigo cya gisirikare cyangwa se n'ubundi mutekano ukomeye abantu bagira umutekano rwose nta kibazo cyangwa bakabahiga abantu umugani wawe ariko ntacyo bikoraho rwose umuyobozi w'umudugudu burahagera bakagari bukahagera ntacyo bidufashe ku murongo wa telefoni itangazamakuru riganira na Murindwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu aricyo yavuze bagiye gukora kuri iki kibazo aho hantu hakwiye irondo ndaza kuvugana n'ubuyobozi bwaho bapangire neza n'abo bantu ndetse bashaka amakuru yimbitse babamenye kuko ntabwo ari abantu bava mu kindi gihugu cyangwa mu kandi karere cyangwa mu wundi murenge baje gukora ibyo ahubwo ni abaturage baho ngaho ibyo rero ni bya bindi nakubwiye byo mu isibo abo ngabo nitubamenya tuzabashaka kandi tuzabafata uretse kuba bamwe mu bacitse bagizi ba nabi bagaragaza impungenge z'umutekano bamwe mu bamotari bavuga ko ngo hari n'abahasiga ubuzima bagasaba ko inzego z'umutekano zisumbuye nazo zatera ingabo mu bitugu abakorera amarondo kugira ngo barusheho gutahura abo bagizi ba nabi Jacques Twishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana ahagana saa moya za mu gitondo humvikanye inkuru itari nziza mu kagari ka Kavumu mu mudugudu wa Kavumu ahagaragaye umurambo w'umusore basanze uri mu cyuzi cya Bishya uwo musore ugeze mu kigero cy'imyaka 24 niyo ngo waje gutanga amakuru mu gihe yari agiye mu kazi ko kuroba maze abwira bamwe mu baturage yuko ngo muri iki cyuzi cya Bishya asanzemo umurambo w'umusore ariko utazwi mu gitondo nyine niho abantu bavuze ko babona umuntu mu mazi yaguyemo nuko natwe ntabwo tuzi uwo ari we nta nubwo tuzi icyamwishe buri imana niyo uzi ukuri niyo ibizi uko ibintu bimeze kuko yaba ari abamwishe bakamujugunyamo yaba se wenda yiyahuye ntabwo twabimenye na umudamu umwe wari uhetse umwana yarabanza yaraje kugura amafi niwe ubitubwiye noneho ndakurikiranira numva ntibifatika ariko ndavuga nibyo byose kuko numvise bavuga ngo ni umuntu uhambiriye
mane reka nzenje kurere nabane se ku police teranyura hano ngo ntago babimenye nase ubu hari umuntu watanze amakuru nta kwenda rige babaciye ruguru rekanze ntambike nge kurere nta n'inoti 10 ishize ngeze hano aba baturage nabo bahise bihutira gutanga amakuru mu nzego z'ubuyobozi maze inzego z'umutekano zihageze zifatikanya n'abaturage maze baza gukuramo umurambo w'umusore wari wagumye mu mazi bamwe mu baturage batuye muri aka kagari ka Kavumu baganira na BTN TV bavuga ko ngo uyu murambo nubwo wagaragaye muri iki cyuzi cyabishya ngo bikekwa ko ngo baba ari abagizi banabi bamwishe maze bakaza kumunaga muri iki cyuzi mu rwego rwo kuyobya uburari cyaramutse aziritse yaba ari ukwicwa ya aramutse abaye aziritse nk'amaboko yaba ari ukwicwa kuko ndahese ubwo yakwizirika ubwiwe yabasha kwizirika ikibazo nyine nuko twifuza ku iperereza ryakorwa kandi ababishinzwe ndabona bahageze nta kibazo baraturaza kumenya amakuru neza buriya batubwira nimba yishwe cyangwa yiyahuye nabyo birashoboka wenda arambura ari abaramutse ndabamwishe nabyo wenda bapima bakabibona aba baturage bavuga ko ngo atari ubwa mbere muri iki cyuzi cyabishya hagaragara impanuka nk'izi kuko ngo akunze kugwamo n'abandi bantu bakahaburira ubuzima cyane cyane ngo abakunze kuza kuroba amafi bakunze kugwamo ngo kubera ko batamenyereye koga amazi mu byifuzo by'aba baturage barifuza ko ngo iki cyuzi cyabishya nubwo ngo gifitwe n'ikigo gishinzwe gukwirakwiza amazi wasake muri aka karere ka Nyanza aba baturage barifuza ko nk'ubuyobozi bashyiraho ingamba zihamye maze bakazitira iki cyuzi cyabishya kuko ngo gikunze guteza impanuka za hato na hato bigatuma abaturage bahaburira ubuzima yewe ubu ngubu uyu mwaka hari n'uwa gatatu wenda kuva muri 2022 ndumva ndumva hamaze kugwamo nk'abantu bageze nko muri batatu ko nkeka nyine baramutse bashyizeho uburinzi urabona bajya banababuza naboga cyangwa se n'abana baroba bajya babibabuza bakabwira ko bitemewe ariko bakabikora ariko nawe no burya umuntu ntago wamenye uko ateye buriya abantu twese duteye ukwacu Imana hari ukuntu yagiye twiremera buriya umuntu ntabwo ahujije ibitekerezo n'undi ariko jyewe mbasha kwirinda kimwe n'abandi barahanga bose abenshi baririnda ntabwo twese twapfa kuvogera amazi ntabwo amazi ntabwo ari mugenzi wacu ariko noneho icyiza cyarutaho nuko yenda bashyiraho wa mugani uruzitiro nk'uko umubyeyi yabivuze bagashyiraho wenda n'uburinzi nabyo twaranabisabye sinzi nimba bizigera bishoboka haboneka uburinzi cyangwa se baboneka uburyo cyenda bakizitira byadufasha kuko abantu bajyamo buri munsi bakagwamo hari abajyamo kuroba hari abajya kwahira nuko hari n'abajyamo bagiye kwidumba ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV aganira n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Busasamana Bizimana Egide avuga ko nk'inzego z'umutekano zatangiye iperereza kuri uyu murambo wasanzwe muri iki cyuzi cyabishya cyane nuko amakuru twamenye mu gihe cyo mu saa tatu za mu gitondo hari umuntu murambo w'umuntu agaragaye muri cyagi kiyaga cyangwa se mu rugomero rwa bishya nakubwira inzego zibishinzwe polisi na ribu bagerayo babona ko umurambo urimo banawukoramo basanga umurambo w'umuntu w'igitsina gabo umaze igihe kigera ko ku minsi ine kuko umurambo yaratangiye kwangirika hanyuma umurambo ukaba ugezwe wajyanwe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Nyanza icyo twakora rero ni uko duhora tunabikangurira abaturage twavuga ko cya cyuzi uburyo gikoze cyangwa se uburyo amazi yagiyemo hari hasanzwemo imirima imigende nyinshi ari amazi yarengeye ibintu byinshi birimo hariya n'ibiti tubakangurira kwirinda kujya kucyogamo cyane kuko ibyo byose amazi yarengeye ushobora kumufata ndetse n'icyo akaba yaheramo agapfa tubasaba inshuro nyinshi ko bakwirinda kujya muri kiriya cyuzi kuko ari ugushyira ubuzima bwabo mu kaga kandi bidakwiye uyu musore wasanzwe muri iki cyuzi cyabishya umurambo we wasi ujyanwa mu bitaro by'akarere ka Nyanza kugeza ubu niho haramenyekana amazina y'uyu mugabo waje kugwa muri iki cyuzi cyabishya nyakwigendera Imana imutuza heza iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Nyanza ndi mu murenge wa Busasamana ku cyuzi cyabishya Imunara y'Amajyepfo.
Nabatuye mu murenge wa Gashora akagari ka Mwendo mu mudugudu wa Gisenyi bavuga ko muri uyu mudugudu hari agace kasigayemo hagati kadafite umuriro nyamara ngo utundi duce tuwufite ngibi ni bimwe mu bikomeje kugenda yebakoma mu nkokora mu bijyanye n'iterambere ryabo nta mashanyarazi dufite mu gace dutuyemo kandi turi ngo nyinshi zishobora kuba zabona amashanyarazi natwe tukabasha gutera imbere cyane ko amashanyarazi ari inkingi mwe muziteza abaturage iterambere ruguru natwe yaho duturiye baracana hose nta kibazo ariko twebwe nta mashanyarazi dufite hano ntawe dufite barabuzanye byageze mu keragati amatara arahagarara ntabwo tuzi impamvu bayahagaritse ubu tukaba ducana inkwi zo muziko kandi nazo zikaba zitatumereye neza hariho nk'ucana imyotsi ikamubangamira mu buryo bw'ubuhumekero ariko iyo ufite nk'ayo mashanyaraza urumuri rukumerera neza kuko nta myotsi kwica mu buryo bw'ubuzima bw'umuntu ingaruka za mbere dufite nka nijoro iyo ugiye gusohoka wumva ufite ikibazo cy'umwijima nk'igihe wagombye gusohoka neza witonze ukavuga uti ninsohoka ndasanga umuntu ahagaze ku kibero cy'inzu kubera ko ibihe byarahindutse abantu basigaye bagira abandi nabi hari ubwo usohoka ugasanga umuntu ahagaze nko ku kibero cy'inzu utazi igihe yaziye ariko iyo habona usohoka ntabwo bufite bo ikibazo cy'umuriro itwambye kuba dufite umuriro ariko wagarukiye hari ahepfo nyine mwahabonye twe dusigaramo hagati mwango rero nyine bituma tudindira mu iterambere nko twagombye kuba twaragize yenda inyubako tugacuruza tugakora n'ibindi bintu ariko kubera ko nta muriro dufite biragorana yenda nk'urugero yenda nkunuze nk'umunyeshuri akeneye kwiga biragoye kuko urabizi ko nyine kugira ngo umunyeshuri yige nimugoroba bisaba ko afite abako bafite umuriro mu rugo iwabo nyine bisaba ko ujya kureba ahandi hantu afite umuriro kandi ndi kure kujya wenda wogusharije amatelefone nabyo biba ikibazo bivuga ngo nyine ni mu Gisenyi ariko ahantu basize nyine igice kinini cyo batahaye umuriro kuko kuva hari ipfo mwabonye kuzamo kugeza ruguru ho hafi munsi kagasa neza mu mudugudu wa Ramiro naho ho nta muriro bafite ikibazo twebwe umuriro watugarukiyeho inyuma yanjye nyine ipoto niho yagarukiye ubwo rero twebwe twibera mu kizima ikibazo cy'umuriro kugira ngo kibe ingorabahizi twebwe twarebe ukuntu twasigaye mu gihirahiro kuko bawutushyize haruguru bawushyize hepfo haruguru hano nawe uhera ruguru hano twebwe ntabwo batureba ari abana bacu bashobora kugira icyo bakora ni ukujya gushaha hirya nk'abari uzi ko abana benshi bize iby'amashanyarazi bashobora kuyakoresha ariko twe ntawayakoresha ntawe ushobora kugura televiziyo hano aho utembera hose urebe ko nawe uyisanga ntawakora kugura televiziyo kandi bashobora kubibona twebwe twiyogosheranaho ni uko turinda kuyamigira mbega twebwe iyo tuyambere ntabwo tujya hano bakomeza kandi bifuza ko nabo bagakwiye guhabwa umuriro kugira ngo babashe kuba bakwiteza imbere turifuza ko mwadukorera ubuvugizi natwe tukabona amashanyarazi nk'abandi baturarwanda ubu rero mudukoreye ubuvugizi natwe nk'abandi banyarwanda kuko tuzi ko iterambere ryageze kuri bose natwe tugaha tutasigara mu iterambere turifuza byibuze ko natwe batwibuka bakaduha umuriro natwe tukabona iterambere nk'abandi tukabaza ese bizagenda bite ngo tuzawubona bikabona hano haruguru abaturage dore hafa bariyo bawuzanye bamaze gushinga amapoto tugitegereje natwe ngo tuzafateho baraza barutwara kuba ukikoze ibintu bitari byo bakora ngo bakora amapoto atariyo ubwo twebwe twaze mu gihirahiro rwose ku kintu cy'umuriro uruhande rwa Umurisa ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gashora avuga ko muri uyu murenge kuko icyo kibazo kigihari ngo ariko bakomeza kugenda bakora ubuvugizi akizeza aba baturage ko mu gihe cya vuba nabo baraba bamaze kubona umuriro w'amashanyarazi hari igihe usanga mu mudugudu umuriro warahagejejwe ariko ugasanga hari agace gatoya katagejejweho ibyo bikorwa remezo ibijyanye rero n'iterambere n'ibikorwa remezo ni urugendo tugenda dukora ubuvugizi ubwa mu Gisenyi naho ni ukuzareba ku gace katagejejweho amashanyarazi kagakorerwa ubuvugizi amashanyarazi akazahagera aba baturage bavuga ko kuba batuye mu mudugudu ariko bakaba nta muriro w'amashanyarazi bagira nyamara ngo baragerageje no kwizanira amapoto y'amashanyarazi ariko bikarangira ngo rege yo muri aka karere ije ikabikuraho ngo ari kimwe mu bikomeza kugenda bibashingura akaba ariho bahera basaba ko ngo bagakwiye nabo gufashwa bakaba babona umuriro w'amashanyarazi kuko ubushobozi bwo kwikururira bwo ngo batabubuze Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Bugesera ho mu burasirazuba bw'u Rwanda.